Wiyamaza agacupa navuga, namenye ikibimutera disi we. Akanywa n'ifemba kakamucabiranya, akanywa n'ifemba kakamucabiranya. Komere. Stamina, yeah. Urwagwa rwagwa, nzoga nziza imara inyota, uyikura mu icupa ikagukura mu bagabo. Wanywanyisha ugotomera ukagenda wicaye. Mama w'Imana, niyo mpamvu bangu ushobora kuba wanezerewe kuva mu gitondo kugeza ryari, ariko ugahura na nyamunsi. Dore ya shitani. Ubwo ntiduhuye, ntabwo duhuye. Shitani ni so na nyoko na so wanyu na kandi mbikubwiye shani gisaza, ugiye gusaza banduranye. Nimba duhuye. Nanduranye. Nimba duhuye. Harya ngura iki muri karitsiye? Ndavuze ngo uko tuzajya duhura terisaruti. Terisaruto. Nteri saruti hejuru, hejuru y'iki? Mbasha, ndavuze ngo pfukama. Unkuyemo ingofero ye baba we, ndahita mubwira gufu. Igisigaye ni wowe ngo nteri saruti de quelle façon? Umenye yuko urimo gukandagira mu mutwe w'umugore w'umuyobozi, yes. Nicyo witwaza rero. Ukandagira mu mutwe w'umugore w'umuyobozi. Ukanywa inzoga z'abandi ntiwishyure. Urabibona, mbagubwiye sha ukubete icupa ubibone, ntabwo ukubete icupa ubibone. Urarimena sha, urarimena, urarimena sa, uva nkubwiye rero noneho uretse nkubwire niwe muyobora. Ngo urayobora, uyobora iki gifo cyawe ry'amanyanga, ngo urayobora. Ntureba. Sha. Ntureba, ntureba sha, ntureba, ntureba, ntureba. Ngo urayobora, nicyo witwaza. Ntureba, ntureba, ntureba sha, ntureba ukuntu nkubise. Urayobora. Ntureba ukuntu nkubise, ntureba ukuntu nkubise. Sha, njye urayobora. Noneho akakubwira, noneho akakubwira, sibyo? Urariki, urariki ikota ry'umuntu, urarishije, urariki, urarishije, urarishije gakubitwa na gato. Aracitse, uretse ninjye nawe. Umuntu wigize icyo ntazi. Sha, ndayinywa sha, tuzabonana. Ufite aho uyobora, nanjye ngira aho nyobora. Puh. Sha, tuzabonana, ariko ayisizemo amabere. Ujye uyobora icyo gifu cyawe. Kuko ngeze mu bitwaza n'inyana y'imbwa sha, ingera aha, ingera aha, ariko ntacyo uretse nza nkwereka. Noneho ikote ryanjye rigize ikizibaho, ikote ryanjye rigize pasura, wagira ngo ni amajipo y'abakobwa. Jyewe we, reka nze muri leta we. Uraseka, uraseka, komeza useke. Bigenze bite se none? Reba ahangaha, bigenze gute? Reba aha. Uyu si umubyimba w'ingofero? None se ninde murwanye se? Ingofero najyanye nambaye, ubu ndayigaruye. None se ingofero iyo mu mutwe n'ukunda bihuriye hehe? Sawa, niyo mpamvu bayimpundaguzaga mu mutwe. None ko ariyo mu mutwe, kuki yayinkubitaga ku nda? Ukubiswe nande se kandi? Ariko noneho ukubiswe nande se? Bigenze bite? Kamari nyakumirwa n'impiri. Ubu se kandi Kamari niwe mwongeye kurwana? Eh? Nakarwana n'iki se? Oya, icyo nibaza hagati yawe na Kamari ni bya bindi bavuga ngo imbwa n'injangwe ko ngo bizirana, eh? Ndashaka kwibaza koko. Ngo imbwa ninde? Ntawe mvuze ngo ni imbwa, ni umugani waciwe, usibye ko nanjye nshatse kubivuga bitewe n'uko ngo bizirana. Eh? Ubu kugeza ubu rero namwe rero ibyanyu mbuze uko nabigenza, mbuze icyo nabivugaho. Mugiye kujya muhura uko muhuye murarwanya uko. Ubu noneho ejo cyangwa ejo bundi tugiye kuzumva inkuru ngo umwe yishe undi. Okay, bishatse kuvuga ngo njye waneshejwe cyangwa bakubise, ubwo ndi injangwe. Ntabwo numva nciye uwo mugani, si njye wawuciye, kuko nzi ko ngo bizirana. Ubwo namwe rero ni ukuvuga ngo murimo murazirana, sinzi icyo tugomba gukora. Ariko reka nkubarize koko wa mugabo we. Oya, reka ngusabe ikintu kimwe. Ubu mwembi uko muri babiri, eh? Habuzemo umwe, ni ukuri. We wanesha undi. Okay, aho ngaho ugiye kugwa ku ijambo, habuzemo n'umwe wakubita undi kubyibura kugira ngo abyumve ko ari ukuri. Ndavuze nti habuzemo umwe wakwihanganira undi kuko agaca bugufiya, kuko ubu ni ukuvuga ngo habuze umwe ugomba guca bugufi akihanganira undi. Ni ukuvuga ngo mwese muri wihangane, si ukugutuka. Mwese ni ukuvuga ngo muri amasasu. Eh? Muri amasasu mwese. Ubwo mbaye isasu cyangwa akaba isasu? Oya. Ubwo namo imbunda Oya, zingana. wibigira birebire, ni ukuri. Ubu ahubwo icyo ngusaba kimwe, babarira, mbwira. Basi se Ndabizi, niba utaburamo icyubahiro imbunda, ni icy'Imana. ubonamo amasasu angahe? Tubyo ibyo tubyihorere. Si nk'amagazine 8. Tukihorere, icyubahiro ni icy'Imana. Basi mbwira ngo upfukamire, ariko ngusabe imbabazi. Pfukama, upfukama iki? Oya, ngusabe imbabazi. Ahubwo uzi n'ikindi? Bacyagiti cyo kwa Matayo. Noneho nimunyumvire, ni ukuri kw'Imana. Sinjye wacyitiriye kintu. Ugiye kugira utese kandi? Kandi kimpereza igiti cyo kurya, kimpereza. Oya, noneho aho bigeze reka Igiti yongeye kujya akandi kazi Oya, reka nkwereke. kadashinzwe icyo Umva, mu cyakora. buzima busanzwe icyubahiro ni icy'Imana, Imana niyo ipfukamirwa. Noneho reka mfukame ngusabe imbabazi. None Ni ukuri nuko kw'Imana. reka nkubaze, nimba icyubahiro cy'Imana, Imana yandemeye kuzajya kubitwa n'abantu bangera. Buriya Kamari nkandagiye gutya ntabwo namukandagira mu bwonko. Aho niho nshaka kugira ngo ni ukuri nimwubahane. Tuzankwereke. Nimwubahane. Tuzankwereke. Nimwubahane. Wanza kukinzanira Oya. akawamwe kwasa. Oya, niba ugiye kujya kuzana ijyo kujya kurwana, ba wicaye tubanze uve hano Ngiye umbwiye ko kugiterura ariko. ubiretse, ni ukuri ko Imana bireka. Ngiye kugiterura. Hasigaye iki se ubu? Noneho dukora iki? Ngiye kugiterura. Oya, mpa umwanzuro. Nta wundi mwanzuro, ngiye kugiterura, ariko ndagiterura nagikoresheje akazi. Aho mpagarika nkwereke. Dore ni ukuri kw'Imana, dore ko barigize. Ariko ye. Igitose nkibuze, igitose nkibuze. Oya. Oya, igitose nkibuze, igitose nkibuze, igitose nkibuze. Wambabariye koko, ntabwo tuzajya tubura aho turira, aho kugira ngo nkomeze kunyura ku mubyimba. Subiza yiyi meza. Komeza usuzuguze. Ngaho. Tugende, tugende. Oya, guma mu nzu. Komeza usuzuguze. Guma mu nzu. Komeza usuzuguze kandi urimo kurengera mwene wanyu. Ndakubwira iki se ukagira Imana we, ko ntafite aho mpera, urumva? Eh? Bite se? Ngiye kubona mbona numva aturutse ruguru yiyasira, aratera imigera, aragira ate, ndahubuka, nari ndi mu nzu. Yindese? Gikeri. Ego. Urumva? Ubwo nuko ntese bigenze gute, aje yahindanye pe, yabaye urunombe gusa gusa gusa, ngo umugabo we ngo yamututse, ngo yamututse. Ntese yagututse utamututse? Akangaragariza ngo ko atamututse. Urumva, mwapfuye iki se? Nta na kimwe ashaka kwimbwira, nta na kimwe ambwira icyo bapfuye. Ariko simbitinzeho, ndavuze nubwo ni nka kwa kundi, urumva, ntireka nze nsimbuke nze nkubaze. Ubu nta mwuka mfite, ubu nta mahoro mfite, nta mutima mfite. Gusa jyewe ikimbabaje wa mubyeyi we, urumva, reba iyi nkuru igiye kuzambuka ikagera iwacu. Ubu ababyeyi bacu bazagira ngo iki? Imiryango. Ikindi cya kabiri rero. Umva se wowe gacwa we, nk'ubu nkanjye w'ubuyobozi, wowe gacwa we, ubu nkaho ari jye wagatanze urugero, ubu mbuze aho mpambukira. Urumva nje niruka nje guhambukira hano iwawe, simbizi, simbizi, ngaho sinzi icyo tugomba gukora, simbizi. Niko murungi we, yarabagata. Ubu ndumva mbuze icyo mvuga, mbuze icyo nkora. Mbabarira umbwire, barongeye barasubirana aba bagabo? Ko twicaye tukaganira, tukabunga, ibintu bikarangira, Gikera agahaguruka yishimye, Kamara agahaguruka yishimye, aba bagabo bacu babisubiriye. Wumvise se ko barimo gupfa iki? Mbabarira umbwire. Ntabyo yambwiye rwose, kuko ubundi mu nshamake, dore nta muntu utwumva, umugabo wanjye ni umunyamafuti. Kandi nawe wawe uramuzi ko ari umunyamafuti. Dore ntabatwumva, n'ibyanjye nawe wa mukobwa we. Ahubwo ndakubaza ngo dukore iki? Nicyo nje kukubaza, nawe ibyo kumbwira icyo bapfuye. Urumva ariko ubundi ni ibiki? Ni ibisambo bose kimwe. Reka nkubwire icyo nkeka. Icyo nkeka, wasanga umugabo wawe wa muhungu wanjye wihorera yanze kumukopa, dore ko tugizemo amafaranga menshi. Ndabizi, nakomeje kwihangana nka muramu wanjye. Urumva buriya niwe nabikoreraga. Reka Nibyo. ndihangana, arandika, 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 dore buriya ikaye 40,000. Avuye hano yikunkumura, ambwira ko uriya mwana yanze kumukopa, kandi butike yacu rwose ibintu bimaze gushiramo. Buriya rero ntekereza ko barahuye, amutura umujinya, kandi amaze kugeramo amafaranga Atagira agera ingano. ku 40,000. Iriya butike yanjye se harimo n'ibihumbi birenze 150. Noneho rero nta yindi mpamvu, barahuye amutura umujinya. Erega nkubwire mukobwa, reka nawe yajyaga ajyayo kwikopesha. Niyo mpamvu rero butike yanjye nakomeje kwihangana, kwihangana, ibintu bimaze gushiramo. Sabiri! Sabiri! Karambe! Omva wa muswa we. None ko wishimye ra? Wayibonye? Ese yikuye he? Umva, ntabyo mvugana nawe. Byeri hano. Kama na telefone? Eke? Iyo telefone uyikuye? Iyi ngiyi wari uzi n'ibindi? Aho wakeba hose inote nini gusa urareba. Aho wakeba hose urareba. Izi ko ari izireba se? Byari hano wa muswa we. Wishe hehe umuzungu none? Byari hano. Na écouteurs? Wayumvise? Ha, reka nkuzanire byeri. Byeri nyine. Ahantu wishe umuzungu daga. Cye. None turanywa. We, byeri turi kare cya, umva. Ko none ahantu wishe umuzungu telefone? Wajyaga nsuzugura, icara aha baguhe unywe, unywe. Wayibonye? Nayibonye. Urayireba? Nanjye ubu byari ndaziguha, nziguha. Icyo ntabwo iyo ni isomo. Ako se? Ahubwo umva, wowe ntacyo ufata? Yewe se, yewe buriya hari akantu kanjye ajya mfata, nta kibazo. Ubwo aho ushakira umufuka n'uwanjye, urabizi ko ntajya nsangira n'abantu nkamwe simple comme toi, jamais, jamais dans ma vie. Ahubwo nyaruka ufata iyawe. Yewe buriya akantu mfata, buriya njyewe buriya nifatira akantu koroshye cyane, nifatira. Koroshye. Natubitse Imwe yonyine. Itagira iya kabiri. Uyibeshya se kandi uyinywera aha. Ngo urandeka ngo Sha. Ndabona utuntu njya nywa kutu rega basigaye baraduhombeje, nta bintu bikibamo. Nk'ubu nsanze akanyuma nagatanze. Ubundi se wayinywaga ngo mukanya uze kuyigurira? Ese ko Oya, njyewe nibyo. Mba nkora muri depo yazo. Wigura iki se? Ariko se umva nsabi, hari Karame. ikibazo. Uretse nze nkubaze, hari ikibazo. Wayibonye ariko? Nayibonye kabisa. Ubwo se ubu ntibazayiguhonyeza nka mugore ejo bundi bayihinyuje? Eke. Ntibazakuniga nawe ko ibisambo byateye mu mudugudu? Igisambo se kikuruta ninde harya? Niko. Zana inka, yarakubwiye ngo sinzongere kugira icyo mfata hano. Rega burya reka nkubwire, nubwo wenda cyagihe nagukaniye, urabizi ngo ufata nk'umubyeyi wanjye. Mwarandeze, mumfata mfite imyaka ingahe, murandera. Ni mwebwe ababyeyi banjye mfite. Dore n'aya majigo, ni ibi birayi wirirwa urya, ibitoki. Ariko cyagiye buriya nubwo nagukaniye, si ukukubeshya, ku izina ry'Imana. Winjiremo urebe iduka ryose ryashyizemo kubera gukopa. Ninjye wabimazemo? Ntabwo ari wowe, ariko reka nkubwire, ubu se reba nka Gikeri araza akikopesha. Ntumuvuge we, kivuna muheto, ntumuvuge. Uri Komeza, komeza. Arikopesha akagera mu 30,000. Dore nawe ugeze mu 40,000. Ibaze nk'ayo mafaranga yose kuyakura mu kabutike kangana gutya. Ubwo Jya umenya ko hano ari iwanjye. Nyine ndabyumva, nibyo mba ndi kukubwira pe. Ni nabyo n'uriya meri yambwiye, arambwira turabona turi guhomba. Reba mba nabuze n'amafaranga yo kujya kurangurisha. Arambwira ati hazagira umuntu wongera gufata ideni, yaba ari Igikeri, yaba ari nawe uzambabare rwose. Yongeye Nk'umupapa kuvuga wanjye. Rya zina yongeye kuvuga. Umbabarire, umbabarire. Uri kumva? Rero niyo mpamvu. Kivuna muheto ngo akore mangahe? Andimo hafi 30,000 na Indesi? Gikeri. Yongeye kuvuga rya zina, Mana yanjye, mbabarira, mbabarira, ntuzongere kumuvuga twicaranye. Reka, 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 reka. Kumva sinkubwiye ngo dusenye tugende? Reka, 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 reka. None se ubu tugiye kuba ba bagore bitwa ngo turi ba nyiranda mwemeye? Ba nyirandarwemeye. Ba nyirandarwemeye. Yego, urugo. Ndabyemeye. Aha turangiriza, ngira inama rero nkanjye w'umuyobozi wowe gacwa we, mbwira ko ari njye wagatanze urugero. None se ubwo bazaza baje kunyitabaza, cyangwa hari igihe na telefone zimpamagara nkagenda mpuruye ntabaye? Ubwo buzaba ruri mu gushya iwanjye, njye kuzimirwa ahandi. Kirazira kikaziririzwa, wumvise? Ahubwo ikigo igikenewe uzi icyo ari cyo? Enda muko iyi nkuru itazaruhira itaha iwacu ku ivuko. Ni ukuri. Uranyumva? Twongere nk'uko ubushize twari twabigenjeje. Ntabwo byari byatunganye igihe twicara tugahurira iwawe, tukabashyira ku murongo, abagabo bakumvikana, ntibyabaye bizima. Umva ye, enda ngwino twicare twongere. Yenda tuzahurira ahangaha iwawe. Hari ikibazo se? Haba iwanjye, haba iwawe, ariko ikibazo nicyo tureba, ni twebwe ikibazo kireba, uranyumva? Nibyo. Twicare hasi dusase inzobe iyo nkuru, aho kugira ngo iyo nkuru itahe iwacu. Si ubwo twazavuga ikima? Hari n'ikindi. Hari igihe twajya kumva tukumva inkuru mbima, ukumva umwe yananguye undi. Ere Niko birashoboka. Ese ibi ni ibiki? None se araza umujinya akantura uw'umugabo wawe, nawe yagera aha akagatura umujinya w'umugabo wanjye. Yise ni ibiki? Ariko nta wundi muti. Mva nkubwire muronge, Nama. umuti ngewe mbona Nyawe. Tutihaye rubanda, by'umwihariko uzi kuri umuyobozi wa mugani wawe, ese uzahamagara ngo ubijyamo uza. Uzatinyuka ugenda iwacu uhamagara ababyeyi babijyamo? Uzahamagara musaza wawe se? Oya. Musaza wacu? Oya. Enda. Oya. Ikibazo nitwe tugomba kukikemurira, nta wundi uzakidukemurira, twebwe ubwacu. Sinagushekeje, hari igihe njya ntekereza nkabona ibyo ukuntu ameze n'ibyo yigira. Ese nandike nsezere ku buyobozi? None se nkora iki? Naho ngira inama, nkora iki? Umuti ntabwo ari uwo kuva ku buyobozi, reka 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 reka. Ariko rero reka nkubwire, ninjye waguhaye akazi mbesire. Byongeye kandi, nyoko ntabwo antegeka. Ariko se urabizi ngufata nk'umubyeyi wanjye, wumva yuko nimba mwaranshyize aha ngaha nzareka nkabona ibintu bihomba mbireba ko? Wambehereza inzoga, noneho ujye umfata nka shobuja, comme ton patron, boss wawe. Riga nta kibazo no kuza ugafata kamwe. Ikibazo uzana na bariya ba Manuel bande bose ngo bafate akantu, bagafata akantu mu kabari kawe, ugasanga igaziye murayihiritse. Ariko wari uzi n'ibindi, aho wakeba hose, haba mu masogisi, inote nini gusa. Gusa aya mafaranga wayakuye ko kumbwiza ukuri ko nzi ko wagira ngo Jebe wa mudomo yakura he? Wari uzi ko ndi wowe se? Wenda kugenera ndaguhemba, ntugire ibyo umbaza. Ariko kandi, Wumvise? Yes. Iryo zina sinzongere kuryumva. Do, reba ukuntu bamennye umuceri. Ubu se ninde wawumennye? Uyu nguyu ni umwana waroje guhaha, yikubita hasi hano. Nari ngize ngo ni ikivuno muheto. Umva, ntaribe. Ariko umva, enda ndi bukugurire ndi. Aho wa umva utayimazemo. Inote nini gusa. Ndaje kandi nishyura. Sawa. Uyu mu Uyimaramo nyibura nawubura. Uyu musaza ahantu yibye. Buri mpande yose no mu masogisi yabitsemo amafaranga. Ese tuvuge ko ari umurengwera? Uko byagenda kose, bishoboka gute ko umuntu yankubita nk'ingoma z'abaporoso nkabyemera? Niyo hacaho imyaka ingahe, ngomba kumwishyura. Namusanga ku kabari we, namusanga iwe mu rugo, sha ndamunyuka we, ndamunyuka, ndamunyuka ku buryo hahandi noneho ahita abona gikera uwundi we nabashashe nabo we nabasha. Mama Ndereza, ubu urambaza iki koko? Ntacyo. Allo, ngo se urumva bishoboka ibyo ngibyo? None se ibihanga bibiri bitekwa mu nkono imwe, uko ubizi koko? Ako mama, nunguke, urashaka kuza kubana n'umugore wanjye gutya mu nzu imwe? Ah. Mama yake na mama.